Ubushinwa noneho nanone burongeye buciye amazi leta z'uzo umwe za America ibingibi noneho bivuye ku rwego rwa Minister of Defense Yunile Shangfu wasuzuguye America ejo bundi noneho na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga yatumiwe mu nama ikomeye cyane yabereye mu Budage y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga rwose kandi ubutumire yari babuhawe n'Ubwongereza ariko rwose Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubushinwa nawe rwose yavuze ko nta mwanya afite. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV Venevere Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera nanone kandi mukaba mwiteguye ko tujyana mu makuru yacu atari hivumbi. Reka nizere ko mwamaze no gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubane gatanu kuri gatanu fresh sana. Nimuve kuri paparazzi nimuhagume noneho ubundi twijyanire mu makuru. Nk'uko bisanzwe rero murabizi ko duhora tubagezaho amakuru ariko tukabasaba yuko ababa bari kwerekera za Musanze ko mushobora kunyarukiraho gatoya hano muri gare ya Musanze mugateza imbere uwitwa Jean Claude ni muri alimentation yitwa La Victoire mukamuteza imbere ndetse n'iyo waba utahaguriye ikintu ariko ukabasha kuhasura burya uba wakoze igikorwa cyiza. Turihuse cyane twiyinjiriye mu makuru ntidushaka gutinda. Ubushinwa noneho nanone burongeye buciye amazi leta z'uzo umwe za America ibingibi noneho bivuye ku rwego rwa Minister of Defense Yunile Shangfu wasuzuguye America ejo bundi noneho na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga yatumiwe mu nama ikomeye cyane yabereye mu Budage y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga rwose kandi ubutumire yari babuhawe n'Ubwongereza ariko rwose Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubushinwa nawe rwose yavuze ko nta mwanya afite yibe nawe ariko noneho kuri ubu yabashije kubasubiza ariko Li Shangfu we nta nubwo yigeza n'abandikira ngo ababwire yuko nta mwanya afite cyangwa afite akandi kazi yaba ahugiyemo we yabaciye amazi ndetse ntiyigeze anababwira ati sori yenda ku butumire mwantumiye simboneke. Aba bagabo bakomeje guca amazi bikomeye cyane leta z'uzo umwe za America aho America yo bikomeza kuyirya ndetse bikayikurugutura yibaza itari ko se ubundi aba bagabo bagamije iyihe gahunda nyuma yuko abandi ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga bari babonetse hano mu Budage buri wese yakomeje yibaza uwo mu Bushinwa cyamubujije kuza ariko we baje kubona ubwo butumire ndetse yabashije kohereza avuga yuko ari mu kindi gihugu mu rugendo rw'akazi ndetse atabashije kuza mu Budage. Ibingibi abazungu harimo Ubwongereza Ubudage babifashe nk'agasuzuguro ndetse no nko kudashaka kugira ngo Ubushinwa bakomeze kuba hari inama bashobora kubuhamagaramo. Urebye ngo Ubushinwa nabwo burimo burasa n'ubushaka kujya kuyoboka umurongo w'Abarusiya. Bimwe mu byahuzaga Ubushinwa n'Uburayi nabo rwose ngo hari ibimenyetso biri kugenda bibereka yuko nabo bashaka kugenda babivamo buhoro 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 nk'ibyo Vladimir Putin yakoze akagenda ava no mu masezerano yabahuzaga. Kugeza ubu ntabwo bazi neza ikintu cyihishe inyuma ku byo Ubushinwa burimo burakora ndetse no gukomeza bwihimura ku bindi bihugu mu gihe babatumiye kuza mu nama ndetse ntibaboneke kandi mbere barajyaga baboneka bwajyaga inama yajyaga ijya gutangira ngo abangaba babaga bahageze kera cyane ariko ubu ngubu rwose baragenda biguru intege nk'umuntu urwaye amavunja ndetse ikindi cya kabiri ngo ni ikibazo cyabo niyo batabonetse umubi n'ushobora no kuvuga ati noneho twagize iki kibazo ubutaha tuzaza cyangwa biyesikize ibi byose ntibabikozwa habe na gatoya
bo bakomeza bikorera akazi kabo bakigira nk'aho izo nama z'abanyaburayi cyangwa Amerika ziba yateguye ko basa naho batazimenye kandi ibi birushaho kurya abazungu cyane cyane bigakurugutura Abanyamerika kuko Amerika yo buri teka iba yumva ko ikintu yateguye cyangwa yabonetsemo gifite icyo gishaka kuba cyamarira ibihugu bituye ku isi babumva uko byagenda kose nta muntu ugomba kubica amazi ngo abadashobora kuza mu byo baba bateguye ariko barimo barakorerwa surprise n'abashinwa babereka ko rwose zaba inama zirimo Biden zaba inama zirimo abakomeye bo muri Amerika cyangwa bo mu Budage cyangwa bo mu Bwongereza nta na kimwe bibabwiye kandi abashinwa ni babi cyane bo kenshi cyane iyo bavuga barajunjama ntabwo bajya bakunda kuvuga ibiri ku mutima wabo bo bakomeza bakwereka ko muri kumwe ntibanakwerurire ariko bo babizi neza ko bagomba kujunjama bakakwiwarura ugakomeza wihamagara noneho ntube ushobora kubakuramo ijambo habe na rimwe ayo namwe mu makuru twakuye hano mu nama yaberaga hano mu Budage yari yahuje ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu 13 ariko kandi igitangaje nuko umushinwa ngari wahamagawe mbere y'igihe yari nk'uwa kabiri mu bakiriye izi message ariko umushinwa ntakeneye ibintu byinshi byo gukururana n'abazungu nawe arimo arasa n'ushaka kugenda bitoroka bivamo nk'uko umurusiya yabikoze urebye nabo rwose nizo kata barimo murabizi ko Jinping ndetse na Vladimir Putin abangaba baga bumvikana ikintu bumvikana ibintu byabo umwe icyo yemeje n'undi nicyo abagomba gukora birashoboka cyane ko buriya baba bamaze kubabwira bati ntimuzajye mwitabira ibi binama byabo muzabihorere nibiba ngombwa bazabakure namwe mu masezerano yabo kuko n'ubundi ayo masezerano yabo nta kintu atumariye ure ukurikije ukuntu bagenda bayica nkana kandi bakabaye bayagenderamo neza ayo nguko ni Ubushinwa bwongeye guca amazi inama zose zikomeje kugenda zibera mu Burayi bakabahamagara bakabereka ko badakeneye na gato kumva ibyo barimo reka dusubire mu kanya Uwiteka nakomeze abane nawe jyewe ndahari 5 kuri 5 Reka rero twongere tugaruke ku makuru akomeye cyane yakomeje guturuka mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi kuri ubu noneho tugiye kurebera hamwe icyo Perezida Ndayishimiye na General Yarengiyo Mebunyoni bapfuye dore ko binareba cyane igihugu cy'u Rwanda kubera ko General Yarengiyo Mebunyoni ngo ntabwo na rimwe yigeze yishimira ko General Ndayishimiye yagirana umubano mwiza n'igihugu cy'u Rwanda dore ko uyu nawe yiyumvaga nk'umwe mu bakomeye niko gutegura kudeta rero ngahagarike ibijyanye n'umubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Burundi kuri ubu ngubu ukomeje kugana heza ibyo rero nibyo byamubabaje anategura kudeta yamugejeje muri gereza tugiye kubivaya imuzi n'imuzingo rero nongiye kuguha ikaze kanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kureba hasi handitse subscribe ukwezi kuri renze General Yarengiyo Mebunyoni wahoze yari igikomerezwa mu gihugu cy'u Burundi yafunzwe